Tuvuyemo urubanza rwa Fata ku Mavuta, utagiye kure ntabwo narutandukanya n'urwa Mugesera. Gute? Oya, none se harimo amoko, harimo Abagogwe, harimo Abahutu, harimo uturere, harimo ibiki byose, harimo Yago. Urumva Yago ngo yakoze ibiganiro birenga 10 avuga ngo abana b'Abahutu, Fata ku Mavuta na Murindahabi M Irene na ba Jehadabo. Hanyuma ngo ibiganiro by'amoko ngo RIB yarabirebereye Yago abikora mu biganiro birenga 10, siko yavuze? Si mwari muhari? Yego. Hanyuma arongera ati: "Mu by'ukuri jyewe ntabwo nigeze nkora ibiganiro byo kwibasira abo bahanzi bose." Ati: "Kandi ikindi nta nubwo nigeze," ati, "si nabo banditse." Mu yandi magambo, iyo ugiye kureba neza usanga Fata ku Mavuta ahubwo mu rukiko arimo araburana na RIB ndetse na polisi. Murakoze. Urakoze cyane. None se? Uwo.